ndabashimiye mwese kuba mwitabiriye ino nama nkuko twe twabyumvikanyeho mbere iyi nama ni ingaruka mwaka ni inama iba rimwe mu mwaka ihuza amadini yose mukaganira bakunda kukita ikiganiro mpaka so rero mbere yuko iki kiganiro cyacu gitangira nagira ngo tubanze dusuhuzanye mu rukundo rwa kivandimwe ndetse nk'abana b'Imana reka duhere kuri mugenzi wanjye uri hano hafi Padiri Jizo abaramutse Kristu yeza kuzwe iteka ryose yarakoze Padiri Jizo dukomereze kuhagarariye abahamya hano bamwita Lucius amahoro ya Yehova amahoro amahoro arakoze cyane nawe dukomereje kuri mwene data hariya uhagarariye abadive yitwa Pasteur Vorinov What Maranata umwami Yesu naze umwami Yesu naze Maranata arakoze cyane yize ku wundi mugabo hari udasanzwe uhagarariye idini gakondo nawe yadusuhuza munyihanganire dukomeze arakoze cyane nubwo mpahamuye dukomeje kubahagarariye abarokore bari hano uko ari babiri Pasteur Nimuroje ndetse na Pasteur Renzo nabo badusuhuza Hallelujah! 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 Bene data. Mwuka wera na ganze. Yesu ashimwe. Barakoze cyane abarokore bacu dukomereje kuri abayisilamu bene data nabo badusuhuza kugira ngo tubone uko dutangira imihango yacu hariya ku ruhande rw'iburyo hari uwo bita Cheikh Babu El Maestro tugakurikizaho kuri Cheikh Olomide Abdul Mayis akaba ari na Cheikh Alkal El Butaiz namwe mudusuhuze amahoro y'Imana n'abane namwe assalamu alaikum assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh istaghfirullah Wallahumma tururai wa barakatu wa barakatu tugeze ku bagabo hano batoroshye cyane babahakanye nkuko mubibona kuko banambaye nabe nk'abahakanye tunasaba yuko nabo babasuhuze turabasuje mwogamba namwe muragahamba nuko bona muzanye imico itari myiza ariko burawe ndabasangana n'abaringanyije ari ikintu cyiza ariko namwe ibyo mutwifurije namwe bibagereho rero mbere yuko iyi mihango itangira ndagira ngo tubasabe twese dusenga Imana imwe wenda nubwo tuba mu madini atandukanye twiragize nyagasani buri wese asenga haryangombe wicaye hariya nawe yambaze nyabingi iwabo ubundi tubone gukomeza twese tuhaguruke rero dusenge ku izina ry'Imana data na mwana na roho mutagatifu Al-Fatiha. Amin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Amin. Ya Rabbil Alamin. Amin. Nyagasani Imana yo mwijura tubwiye ko rwose itaro ry'uyu munsi ryaba riri aha ngaha. Ya satara bari sendere. Ya Rabbil Alamin. Amin. Al-Fatiha. Amin. Ya Rabbil Alamin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Amin. Kama nayo hasi. Kama nayo. Mana rwose ndagushimira kubwo uyu munsi mwiza waramukije aha ngaha. Mu izina rya Yesu Kristo. بسم الله الرحمن الرحيم آمين يا رب العالمين آمين الفاتحة ساتر كات براستر ريا ساتر فاستا باستا باستا غوسا كوكاجاري كما سينجي شو ناعي ماني غاكونت إيه غاباني غوسي غاباني ما أي كوسا نغوس سينغاني كوسا كوكو سي كوسا وغني كوسا تشاني كوكوندا تشي كاكو إيام بتياج يا مسينجي شو ماني تيكوندا بي ما نسوري سكرتيري ما نكوجا مبيرا بوتيو كما نايو نانزاني ntagutume none urutangiye no kuntera amagambo ariko ntabwo ari cyo ngicyo naringamije urumva Pasteur uburekeye aho ngaho nawe urumva ntabwo ari cyo ngicyo cyanzanye ahubwo icyo nashaka kukubwira yuko nubundi mwebwe mufite umwanya uhagije kuza kuburana na bagenzi banyu rero si ngombwa ngo utere amagambo yose rwose mwene data nambabarira okay nta kibazo ntacyo rwose ariko kuko ntabwo ari sawa ntacyo kabisa ngo sikiriya pata pata pa umwe mwabuze ibindi rakari hasi wowe arakoze cyane Pasteur Kajagari hariya ku Kajagari kamasengesho yarateje hano icyo bita mbutiye y'amasengesho hariya rwose ntagabari sawa cyane ariko
mureka dutangire umuhango waduhurije anga. So rero kugira ngo ikiganiro mpaka cyacu kitaza kuba makashagari kenshi, tugiye guhera kuri Padri Jizo ndetse n'abashehe bacu ahangaha. Ubundi abandi bo baraho batuje kugira ngo bano babanze bagire ibyo bakemura, ariko namwe bitabuza ko uramutse ufite inyunganizi cyangwa ikindi kintu nawe ushaka kongeraho ushobora kuhita ugishyira mu kanya. Rero aka kanya ndagira ngo duhere ku ngingo ya mbere, ariyo tugiye guhera kuri bano bashehe ndetse na padiri wacu. Ku ngingo bamwe baravuga ngo Yesu ni umwana w'Imana, abandi bakavuga ati Yesu ni intumwa y'Imana. Rero akanya ni akanya kugira ngo mubitwemeze tumenye ukuri koko. Murakoze mwanya n'ubwanyu. Yesu Kristo ni umwana w'Imana. Padiri gabanya kiryo utwiryo ibintu by'umwiryo aho ngavuga vuba kugira ngo nabandi bantu mu byubahiro byawo tuze kubona akanya ko kugira ngo nabo baze kuvuga. Ntabwo wavuga gutyo ngo tuzasoze padiri nawe. Yesu Kristo dutoza kudasahinda. Wisahinda nanjye singusabye ngo usahinde kuko ushobora guhinduka rusahirwa mu nduru. Ahubwo koresha igihe neza vuba, sibyo? Eja vuba vuba rero. Nacyo ndagerageza. Astaghfirullah ya rabbil alamin, Sheikh unanisikia ule kutoka pale hapa hivi anasema Jesus ngo umwana w'Imana Hassan, tumwita Hassan, tumufata nk'intumwa y'Imana, nago tumufata nk'umwana w'Imana kuko Imana nago igibyara. Naho ubundi se shehe n'icyo heraho uvuga ko Yesu Kristo atari umwana w'Imana? None sinange mwibarize Imana igira umugore ubita mugira se bikuraho ko ari umwana w'Imana? Inerilahi. None siko na mugore yagize uwo mwana yabara mu byayi kugiti? Ehe, Yesu Kristo yabyawe na Bikira Maria nabwo kuko ari umutagatifu. Ah, birumvikana neza. Unsubije neza cyane cyane. Bivuga ko Imana nago yigeze ibyara ku mwana ahubwo ari umwuka wera ahubwo uwo mwana. Ariko iyo roho mutagatifu ni Imana yikoreyemo. Iyo ni kabiri y'abakatolike bana. Cyane nawe kabanyamo ibintu by'uburyo gahangaha, eh? Ndumva utangiye kubura na wizanishijwe imvugo za kibobo. Saba nago byongera. She. Ndumva nta bigusobanura ngo ubyumve kuko nubundi hari ibyo mudasobanukiwe. Nk'ibihubwo icyambere, nimwemera ko umuntu asanga kugwa ari umutagata. Ikindi nimwemera amasakaramentu kuko kubwumva wabyumva. Erega hari ibintu byinshi mukora mu kigare mutazi ibyari byo. She. Ubwo ni ubukama nayo rero. Nawe ndagarasa so ndumva utangiye gutukana kandi bitari birimo. Nimba mwumva mwabuze ibintu mwaganira cyangwa muburana. Ariko twakira abandi nabo andi madini akomereze. Ese ubundi ubwo waturetse tukisanzura tukavuga n'ibindi dushaka? Wa mugani waturetse n'ubundi ko tutakeneye iby'indorerezi. Tureka tubyinjiyemo indani neza. Ingingo ku ngingo ubundi turebe. Ah, sawa nimba ari ibyo mushaka? Nanjye reka ngo umanga mbahereza amahoro nkomeze ncungacungane n'umuntu uri buzanemo amahane. Umuntu uzana amahane niyimufata ibintu nza kumukorera. Imana ibizi. Wowe tureke, wowe tureke. Sawa ntacyo. Reka twire kure twese. Ingingo ku ngingo. Buryo turi gusobanukirwa buri kimwe. Aha muhumure saba ngaho nababwira icyewe nimwidagadure naho mukora ibyo mushaka, arangiye kuzajya ndeba ibyo murimo. Padiri igira imbere nkubaze. Naje she. Nimwemere Yesu Kristo nk'umwana w'Imana? Turamwemera. None se ku cyumweru mu murya? Nuko asize adutegetse tuzajya tumurya. Ibyo ntaho byanditse. Ikibazo cya kabiri cyanjye kirakira kiti. Kuki imihanda abaturage biyubakiye? Muyinyuramo mubeshe abaturage ngo mugiye mu nzira y'umusaraba, ibyo bihuriye hehe? Tuba tugiye gusenga. None se reka wewe reka nkubaze. Mwebwe mugiye imaka mu mugiye gukora iki? Tuba tugiye mu mutambagiro mutagatifu. None reka nanjye nkubaze ikiri kimwe. Nanakunera hupu. What? Iyo ubyaye umwana usiramuye wowe, umwana akavuka adasiramuye, ibyo byo bivugwa ko ari iki? Ibyo ntaho bihuriye n'idini turimo, ibyo ndabihakanye nzahera kwa mbere mbere kane n'umwaka ushire. Ndabihakanye. Kananjye nkubaze ikindi kibazo kimwe. Wese ubyiteye muvuye. Reka mbikubaze nawe. Uhagarariye iyihe dini? Reka mbikubaze. Aha. Si njye watumije inama? Ni wowe. Iyo mwebwe mwifashe mukarya ibiryo bingana kuriya, nta muri abuzi ku rubangunga, biba bisobanuye iki? None se we musiki muno cyawe tumubaze, iyo umuntu afunze iminsi 30 yose ubwo wumva iyo minsi yose uriye warya ibinganute bingana gute? None se abakatolika reka mubaze ngiye, abakatolika nabyo tugiye igisibo cy'iminsi 40 mukigira nyine? None se ko tutarya nkamba? Icyo ni ikibazo cyanyu, twe turarya tuba twakoze. Biroroshye. Okay, mutaza kuvuze. Vumuze vumuze. Ntabwo ahangaha natumiye indwanyi. Nizina rya Yesu Padiri harafuwa na abandi ni basi. Wa mudive ushatse wakwigira hino hano ntakubaza kuko rwose mfite ikibazo kimaze iminsi cy'inzonga. Ndashaka kunsobanurire ibi bintu bikurikira. Ni gute mwigiza abanebwe bo kwa gatanu ngo ntimugomba gukora guhera saa 12 kugeza kwa gatandatu nimugoroba saa 12? Ibyo bintu bisobanura mutu ngiye ko nabyumva. Buriya ngiye gusobanurira barokore nkamwe n'abandi bose bari aha. Mwitangiriro waranditse ati Imana yakoze iminsi 6 ku munsi wa 7 ari wowe kwa 6. Oya, vuga ngo wari wowe ku cyumweru kuko wa 6 si mwemera.
tugiye mu minsi isanzwe uwo munsi wa karindwi nuwo kwa gatandatu kankwibarize nimbwe abanyabwenge ku buryo mubona ko kwa gatandatu hahinduka ku cyumweru wowe bije mute mbivuye monte ahubwo se uhagarariye irihe dini hano ngaho wowe uri irihe dini wowe ubwa uri kumbura yewe ndumurokore original wowe bugiye ku ruhande aho uri nawe zero sasa wenda cyakusobanura ku munsi wa karindwi nibwo umwana yaruhutse kandi tugomba kugira iki kuruka natwe ku munsi wa karindwi nk'uko imana yabigenje ariko wowe ubize ute imana iruka yakoze akahe kazi genda mwitaje wari ari umurima yahinze wari wumva hari akabari kandi uvuga ngo wenda yacuruje iyi si urimo naga ari wowe wayikoze nta nubwo ari siko wayikoze ebo sikavuye ubwo wenda ni nyoko wayikoze ebo sikavuye ni imana yabikoze ahubwo wewe tumu kuvanga vuba vuba nuko rero ku munsi wa karindwi nubwo imana yaruhutse uyu mukozi w'imana urimo urazana ngo ibintu byo gutumuka wowe watumutse ukajya n'urusengero rwawe hariya vuba icara hasi wowe MC icara hasi icara hasi wari umuntu arasa kuzuna tukona pasta pasta ariko ukuri cyane ni wahemuka imana imbabare ndagukubise akurikira abandi nanjye ndaje ndashaka kubanza kubwira shehe ikintu yavugaga ngo ngo Yesu Kristo ngo ntagara umwana w'Imana muri Yohana 3:16 haranditse ngo kuko Imana yakunze abari mwisi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege none se shehe Imana ari gutanga umwana itagira Imana itanze umwana wayo utari Imana ni igibyara cyambere cyo ni ngumba Imana ni ngumba ntabyo uzi paste babwire wenda bakunze okay ndasobanura neza harya ngo uhagarariye itorero mpagarariye itorero ry'umwuka haleluya aha harya nawe urahumeka nawe urahumeka oxygen ni ukuvuga ngo uri oxygen iyo witwa pasta oxygen se nuwe pasta kana nyine nako nawe ufite umwuka ariko ufite umwuka mubi bivuga ngo urahamagarariye Mwuka mubi umwiza ni uwo busa umuhondo busa umutuku umwiza ni uwo bavuga ngo wa syntax na republika ahubwo nanzi ko umwuka mubi ari wa muntu ubyuka atiborosha akajya hariya ku muhanda ari ukavuga nti si umwuka mubi umva ijambo ro nkuzaniye uyu munsi umusaraba ukizwe uze ku maraso ya Yesu ikibazo ni uko nzaniye ijambo nkeneye ibiryo njyewe oya ariko ijambo ni umutsima Yesu yaravuze ngo ni umutsima utera imbaraga Utunga ubugingo byongereho pasta mwicara ubusa bwanyu twabwumvishije hakurikira abandi vuba vuba Pakasta mize Pakasta ukira aho ngaho ni nomba Swemera imana imana ndayemera urayemera yego ki imana yafashe imizimu ikayohereza mu ngurube yarangiza ikohereza ingurube mu mazi magari kandi ko bivugwa yuko ayo mazi magari ayo mu batirizwamo ubunamwago muri imizimu ingurube nyine ngo ariko ingurube nubwo bakizemo amazimo ubundi se akabenzi mwebwe ntimukarya ntago tukarya genda umupfumu ntago upfumagura ubu ngubu wakwajije ikindi kibazo cya kabiri ko mwirirwa muza iwanjye muri kunsaba imiti ya gakondo kuki mutasenga imana yanyu ngo ibakize imana yacu iradukiza iyo ayo abakiza gute muza mu musaba imiti ubundi se tugusaba imiti simbara nawe urwaye mudufashe bino ndabona bitoroshye sibyo mudufashe pe nanjye ngendeye ku bwo ryo numvise mwari muri kuvuga hano nk'umuhamya wa Yehova nari mbafitiye urwandiko Paul n'umwami yandikiye abakorini uragira ruti ukira aho ngaho gatoya urwandiko Paul yandikiye abakorino ko yarwandikiye abakorino yarwandikiye abanyarwanda gicucu uhita wica nubwo nari mbiza ariko bamemukiye barajya kureva yo none nange nkubaze bagataba sakanye nakatse ucyo butabo bwose buri habazungu mwandikaho ngo ibyishimo bizaza ku isi tubeho tunezerewe ndagabura nuko bireka abanyafrika bari bari bembeni inyuma y'igihugu noneho se kuki abantu bose bafite isura isa nk'iyawe urana nkusa nk'ikihebe ndabibona rwose batugira bakajya bavuga ngo ese ntambara n'ibibazo bizashira oya cyane ibibazo byawe hariya wowe bikira ngo rero nanjye nawe ari mu hajiri wibanze uze hano mwebwe mugiye gusenga imana mivuto yanyu mukayirebesha hejuru iryo nishimwe imwe muri guha imana cya imana ikunda kureba taeza abantu yaremye wowe aho birandenze rwose subira iryo yawe cyane aho nta kintu nasubiza wowe oya wowe wowe banzu uze imana ireba taye ihereye inyuma wowe mivuto yanyu cyane kino cya kibuno cy'uno mu Islam ugiyesha imana ikuzo Allah subhanahu wa ta'ala arari gikunda cyane none se shehe aburi yako musenga umushyize kibuno hejuru nka buriya musuri y'imana byagenda bite nyanukirwa oya wowe utumye amaguruka kandi bitari ngombwa wowe iyo usuri y'imana uriya muhumuro
Imana iwakira neza wowe. Ntabwo bizi tuze. Namwe bera matagatifu icara ngaho. Ho, ngukosora we padri urwubeshya abantu. Ntayo bera ritagatifu riba mu rusengero. Uriya ni umubavu wagenewe abatsenga Imana bose. Ariko padri ngiye gukira nibizaba koraho. Padri ko padri garo kano nkubaze. Allo. Hano ni muri Action Driving and Language School. Twigisha neza indimi kandi mu gihe gito cyane. Arizo, English, French, Swahili, Chinese, hamwe n'izindi zitandukanye. Ubona professeur mu gihe cy'ibyumweru bibiri byonyine permis mu kwezi kumwe. Byombi nta muntu utsindwa. Ushobora kubona certificates mu gihe gito cyane, harimo TOEFL, IELTS, DEF, TEF n'izindi nyinshi zitandukanye. Ushobora kumenya gukoresha mudasobwa mu gihe gito cyane. Ikaze muri Action Driving and Language School.